Aha, none reka mbanze ngorora umuhogo, kubera ko uyu munsi hagiye gushya. Hari filime zigaragara rimwe na rimwe mu binyejana. DOP Kenny Pro. Noneho filime ahangaha babazaniye, muraza kwemera, hagiye gushya. Dore filime, dore filime. Ba bantu bajya bavuga ngo filime nyarwanda ngo ntabwo tuzireba, ariko se Imvano filime nuko bayise. Bakwereka dutangiye gute? Hari saa 4:30 ku wa gatandatu. Ubwo urumva hari hakiri mu masaha ya mu gitondo. Bakanakubwira bati rero buriya rimwe na rimwe ibyo mujya mwita kwishimisha mu buzima, ngo muri mu nyungu, muri mu buryohe, ngo mugiye kurya yanyu, urababona hari igihe bibageza mu mikasiro, bikabageza mu myaku. Ati natwe nuko byatugendekeye, twisanze mu kuzimu gutyo. Ibyishimo twari twiteze ni abari kujya mu gashyamba. Buriya rero aha ibyo bari bitezeho ngo ibyishimo, ngo mu kanya nk'ako guhumbya byababereye imyaku, dore ngo birababera agahinda. Barakwereka ko hari abari kujya mu gashyamba gutembera. Umunyarwanda yaravuze ngo uwijuse ngo ni icyo adakora. Kumbe barakwereka muri ayo mashyamba hari uriyo dududu. Dore umugabo bamwise Wolf. Wolf harya ubwo ni ikira? Ni ikirura. Ikirura. Kumbe hano aba editor bagizemo uruhare rukomeye cyane, mwababonye. Ariko hano ntabwo harimo abantu bafite utuzinazina. Hakuno mu ishyamba dore undi editor yabaye Kenny Pro. Hakurya mu ishyamba umugabo muramubonye, ariko sinzi, hari ukuntu muba mutarimo murabona abantu nk'ababara. Iyi filime ntisanzwe, iyi filime. Hakuno mu ishyamba mwamubonye uwo bise Wolf. Wolf nababwiye ko ari ikirura cyangwa ikirura, ubwo bivugitse neza. Uyu mugabo urabona ko ishyamba rarimenyereye, nta rwikekwe. Murakoze kuba mubyumva. Kumbe hano wari ufite nyir'umunyururu we dubu, dubu, dubu. Ishyamba rimazemo igihe. Hakurya barakwereka ni babiri babiri uko bakaje. Hano hari Daniyeli n'undi mukobwa. Mukobwa muramubonye? Ntimugire ikibazo ko njye mparise. Babiri babiri kugera mu dushyamba. Buriya amashyamba ibiti biba byarabonye byinshi. Gayera ndetse na Daniyeli, njye narakubwiye shushu be, hazashya ahantu kandi koko harenda gushya. Kumbe barakwereka Greta. Greta angana mu rindi shyamba hari undi mukobwa. Sasa abangaba baje kurya isi, baje kurya isi hano mu ishyamba aho barira isi. Ndagira ngo witegereze witonze Chris na Nina. Dore akandi gakupure n'uduku. Dore wowe kanyagwa we, baje kurya isi. Kurya isi ntibigihenda. Fata amafaranga yawe ugende ujya mu bihuru urebe ko utarya isi. Umva abasa, umva mwumveho gato mba. Ah, umva mureke gato. Uramubona? Mwari. Jimmy. Tukaba twicaye. Turarushye. Hi? Ahangaha twe twicayemo gakeya niwe twa Hakurya barakwereka bakigera bavuze ati mureke twicare mu gakeya, nta mpamvu. He, urabona ntabwo ibintu bimeze neza, mureke twicare mu gakeya. Baja bafite ingingo, reka twicare. Baje kurya isi. Hakurya ngo babanze bicaremo gakeya. Tubwire ka gakino sa. Ngaho rero tubwire ka gakino hashya, ya mikino ya kiboyi njya mbabwira. Undebere. Yewe ndajya ndikaraga, noneho uwo rireba arajya anywa. Urumva ariko imikino ya kiboyi ni ugukaraga icupa, uwo ari icupa rihagaze rirebaho akanywa. Ereko nyange. Iriya mikino ikibi cyayo, ufite inyota ntabwo icupa rimugwaho. Ngewe buriya nibyo bintu byambabaje, ntabwo nayikinnye. Kabaye. Munyumve neza. Hakurya dore ngo baricara. Uwijuse ngo ntacyo adakora, uwijuse n'icyo adakora. Do hakurya wifunze ibyo. Ehese mwicare eba. Noneho mwese mwicare, bagakaraga icupa. Ayiwe, ni we rirebye. Undebera imikino y'abijuse akanywa. Aha baje bibaza ibyuki bingahe n'abasore bangahe, ariko nyagasani Imana ijya indeba. Bo tugiye gukomeza two. Ibintu nk'ibi bibera he? Bakongera icupa riri hariya, hari akabagakaraga. Ayiwe, ni wowe unywa. Imikino y'abijuse sha, abakate kugira ngo umuntu asome biba ari tombora. Bano sha ni banywe banywe, turebe aho bizabageza. Kumbe uko banywa, kumbe uko barangwa mu mashyamba, wari ufite intwaro nyir'umunyururu we dubu. Bayobye uko ngereka. Mbabwiza ukuri, filime itangira muribuka amagambo yavuzwe. Hari igihe rimwe na rimwe ngo ujya kunezerwa, kumbe ishyamba hari abarimo. Aba bantu niba ari ibyihebe, nimba ari Al Qaida, nimba ari Al Shababu, simbizi. Abana b'iki gihe kumbe bakiri aho bari uhamagaye kuri telefone. Sasa ndagira ngo utegereze witonze. Muri aba bantu bari ahangaha hari uwagiye kwitaba phone, kandi tubonye mu mabanda ari muri iri shyamba yitwaje n'intwaro. Hari wari uhamagaye gotomera imyihoto, chérie, nze kubona uko ngufatira na gotomera. Undi nawe akanywa. Yega nyagasani, mana yanjye! Allo? Eh. Ko nabagejeje munsi muri hehe? Ko nabazanye muri Sindabonana n'abandi, urumva, ariko njye narigezemo, nahageze, ndi tayari. Hakurya sasa. Gira vuba. Mureke imikino, nabagejeje mu banguke. Ngwino, ntugire ikibazo, mu banguke mbwate, ntugire ikibazo. Abandi ntituri kumwe, ariko bariteguye. Kuri hano kumbe hano muri bagenzi babo mva nanjye nje kwifasha hakuno. Niba umaze gukamura nanjye reka nirwaneho mu mashyamba. Urabizi nta muntu ujyana ubwiherero, ni ukwihugika, ni ubwihugiko. Noneho sasa ikibabaje muri aba bantu baje kwirira isi, simpari icyo nzi cyo ni adashya. Kumbe umusore kugira ngo gutya nongera asubira kuri telefone hakuno, uyu arakurikira umusore ujya kuri telefone buri kanya. Twaje kurya isi atatwiteza, arongera arakurikira nako nyage muntu akose koko amayoga amayoga ati kurikira umusore kuri telefone. Umusore ari kuri telefone ubu, ntabwo ari guca inyuma umusheri, arakurikira. Ajya kwitaba telefone akajya mu birometero, arimo aragambanira igihugu, arimo aragira ati kumbe hakurya urakurikiwe, wowe kapfa urakurikiwe. Arakomeza hakurya, nagira ngo urebe hano abari muri ano mashyamba bafite n'intwaro, bari mu kagambane. Hari uwavuze ngo nabazanye, bivuze ngo bano bantu bashowe, hari uwabashoye. Barazira iki? Barabayigira iki? Ko nta muntu urya undi? Ni intwaro. Vayo, vayo! Kumbe hari uwamuriye kavari rimwe rimwe. Ema waje ahamagara, yanyweye yanyweye ntiyarya, ngo uwo mu mashyamba ari gukina ema ema bene wanyu. Kumva uko ahamagara, kuhamagara Tiger, bamwise Tiger. Emma! Ema we! Emma! Eh! Akomeza asomagura imyoto, akomeza asomagura imyoto. Emma! Asomagura imyoto, kumbe ko yakanyweye kwa rimwe rimwe. Barakwereka saa 7:50, haba hari n'abantu rega bakuyobora, wowe urifata ugashoka ibihuru. Barakomeza urugendo. Emma! Ema hano hantu hagiye, kumbi nyir'umunyururu we. Ubundi ibi ni ibiki banyafurika ye? Emma! Arahamagara, kumbe hano nyir'umunyururu we dubu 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 rimwe dubu. Hari abamenyereye amashyamba. Saa 8:10, baje sangahe? Saa 4. Filime igiye kuryo. Ubundi iyi filime, reka njye mbabwize ukuri, icyo nzi cyo hazashya. Emma! Barahamagara. Olga! Gorera. Nanone abangaba nabo ntituramenya. Barakwereka saa 11:05, amasaha ari kwiruka. Kumbe hano hari ufite uwo yabonye. Tugende sha, tujye. Nimba barya abantu, aho hari abantu ngo barya abantu, ngo buriya ngo inyama y'umuntu ibamo n'umunyu, ntabwo ngo ari ngombwa ko wirirwa, kuko abantu barya umunyu. Noneho ndabakura hepfo. Abashaka bahebye. Abandi ba Kumbe hasigaye ingere. Ngwino, ngwino, ngwino wereke. Urangije zikurayo, zikurayo. Uyu mugabo afite gahunda yo kwihorera, nyamara tumaze kubona ko ashaka kwihoreraho nawe. Rimwe rimwe, utangiye ukira. Vayo, vayo, vayo ku ngumi n'umugeri biranga. Yewe, yewe, ingoma, agatuza barakarangaza. Uranyubikiriye umugeri, umurandura nzuzi, agatuza, yewe, biranga, biranga. Abonye ntabwo woroshye. Ingegera ibanda, umugeri, mugeri, kaboko rangije kuwa kajwiga, bimwe bita kuniga muta kuwa kajwiga. Akagabo kagabana uruzingo, ariko kamwihambiraho, kamwihambiraho, kamubiza ifuro. Barakwereka sasa nyuma y'iminota 45, dore icyabaye: hari uwapfuye, hari uryamye aha. Byagenze gute? Burije. Nyuma y'iminota 45, barakwereka ubwo butangiye no kwira. Ubundi bano Ni ibikira ko bwiza. Huku yivugisha. Olga. Olga. Wasinze zikuzana ahangaha. Ariko wasinze inzoga ziguta. Olga. Olga we. Noneho ya Kumva avuga ngo yasinze, uwo avuga ngo yasinze. Olga. Olga. Olga, ukozeho ko umutima udatera. Humeka, yapfuye se? Yapfuye se? Kandi ubu kunyagiye aka kanya uramurangiza bara. Nyagasani we. Nyagasani Imana yanjye. Ko yapfuye, mana. Uzi ko yapfuye mbese? Yanyweye ntiyarya. Koko babigenda. Ni ikibazo. Dore ibyatangiye bishimisha, dore ibivuyemo. Kumbe barakwereka iminota 15 mbere yaho gatoya. Ni umuntu mwiza. Erega njyewe ndi umuntu mwiza, urumva kuva navuka nta muntu ndahemukira. Umukobwa mwiza ashaka. Umukobwa mwiza ngo dore buriya abagabo bafitemo n'akantu kamerwe. Buriya hari umuntu yabanza akanagira ibyamfura mbi, imfura mbi zose ziragatsindwa n'Imana. Imfura mbi aho muherereye muzashya. Kumbe arangije nuko yamuhejeje umwuka, kwamuhejeje umwuka araniga. Ubundi wowe. Uruga nuko yapfuye. Ibyatangiye ari ukwinezeza bitangiye kuba seri. Telefone banza yanazimye hakuno no muri ano mashyamba kugira ngo ubone network ntibyoroshye. Abonye uwapfuye igihe bahere bashaka ni ikibazo. Uwa mbere arapfuye, aba bayiga baracyahari. Ntabwo ari ukuvuga ngo birarangiye, n'ubu ntituramenya barazira iki, ariko episode ya kabiri irahari kugira ngo dusobanukirwe buri kimwe cyose. Ibintu birahari mbese, ni ukuvuga ngo ino filime mugiye kujya muyibona buri cyumweru, buri cyumweru, buri cyumweru filime irahari. Ubwo rero nkababwira ngo mwebwe icyo mugomba gukora ni ibintu byoroshye cyane: muragenda mujye kuri YouTube, filime irahari, ntaho yagiye.